Uyu mugani bawuca iyo batahuye awuzura badatsiritana imibiri, bakabigira nka rwihishwa. Niho bagira ngo bakundana urumamo. Wakomotse ku nshuti ebyiri zuzuraga rwihishwa, Ruhamanya ndetse na Nyampuhwe. Ngo abo bahungu bombi babanye bakiri bato, baruzura cyane, bamaze guca akena baranywana. Muri iryo nywana ryabo basezerana ko hatazagira umenya ko banywanye, bongera no gusezerana ko nibazajya bacyura inyana, umwe azajya ajya iwabo w'undi yasanga bamurakariye, akajya ahitegeye akamama mugenzi we. Ngo babigira batyo igihe kinini, umugambi urahama, bageze ubwo barongora. Bamaze kurongora, bigira inama yo kujya gukeza umwami, bati tuzamuhakweho, none twazahavana inka zo gutunga, ndetse n'iwacu bakadushima kandi nabo bagakiriraho. Bageze ibwami barakeza babona ubuhake. Ngo bari abahanga bo kuganira mu bandi bakishima. Amagambo baganira agahimbaza umwami, bituma abatonesha cyane. Nuko babonye ko umwami abakunze, bongera kwigira inama bati ubwo umwami adutonesheje, bagenzi bacu bazatugirira ishyari, none ntitugashengerere rimwe, hajye habanza umwe ashengerere yitaruye undi, kugira ngo yumve ayo batuvuga. Bukeye bagiye gushengera, habanza Ruhamanya. Ageze ibwami asanga bagenzi babo babavuga nabi, abavamo ajya ahirengeye kugira ngo aze kubona Ntampuhwe amumame. Amubonye aramumama, undi aricara. Ruhamanya agenda yigenzagenza, amugezeho amubwira ibyo yumvise babavuga. Basubira mu nama y'uko bazajya babigenza, bati duteranuke ku kiraro, twoye kujya tuganirira aho batureba, kandi ntitukicare hamwe, tujye twitarurana, tunavugishe amarenga yo kumamana. Imigambi bamaze kuyuzuza, barashengera ari kumwe ukwe undi ukwe, bagenzi babo bagumya kubagirira ishyari. Noneho barongera bati ubwo twateranutse, tujye tuvumba urwango. Habanza Ntampuhwe ajya mu gitaramo, abatekerereza uko batandukanye na Ruhamanya batagiterana. Bagenzi be ntibabyitaho, barabimusuzugurana. Ubwo aragaruka ajya kubwira Ruhamanya uko yabigenjeje. Ruhamanya ati ejo ninjye uzajyayo. Bukeye aragenda ajyanywe no kuvumba urwango mu biraro bya bagenzi babo. Bahageze nawe ababwira ko yatandukanye na Ntampuhwe batagiterana. Noneho bagenzi be babyumvise barishima bati ubwo Ruhamanya na Ntampuhwe batandukanye, noneho bagiye kubona icyicaro n'ubwotero ibwami, kuko iyo bajyaga mu gitaramo ari bo umwami yitagaho kubera amagambo yabo meza baturusha. Kuva ubwo bagenzi ba Ruhamanya baramwiyegereza cyane, ariko bakabigirira kumushuka ngo buzabone uko bamunyagisha na mugenzi we, ndetse n'ibirimba babicishe, nyamara ntibamenye ko baba batanze kubashuka. Bigeze aho barerura, babwira umwami uko bagenzi babo babamereye. Umwami arababwira ati: "Nimuhumure, ntacyo bazabatwara." Nuko bagenzi babo bakomeza gushuka Ruhamanya ko ari we bakunda, nawe yajya kubajyamo akigira hirya akamama nta mpuhwe, undi akamenya icyo amubwiye. Ubwo rero ntibaherukanaga kuko bari barateranutse, bagasigara bakundana urumamo. Haciyeho iminsi, bagenzi babo barabarembya mu birego, umwami nawe arabyemera. Amaze kubyemera, Ruhamanya na Ntampuhwe barabimenya, kuko Ruhamanya yikotama kuri bagenzi be asebya Ntampuhwe, nawe Ntampuhwe akitaha ibwami ahatswe, kandi yumva n'amagambo avugwa kuri Ruhamanya. Bigeze aho bagenzi babo barega Ruhamanya ko ari umunyamazimwe, Ntampuhwe ahari, nawe Ruhamanya yagiye kuvumba urwango mu biraro. Umwami arabyemera, batangira kubategurira ibihano. Ruhamanya avuye kuvumba urwango, ahagarara ku karubanda. Ntampuhwe amubona ari mu rugo ibwami, aramumama. Ruhamanya abibonye ahera ko ajya ku kiraro cya Ntampuhwe aricara, dore ko bari baratandukanijwe n'urukundo rw'urumamo gusa. Ntampuhwe araza arahamusanga, amutekerereza uko bageze mu mazi abira, bamena ijoro ryose basubira iwabo. Bahageze bakoranya bene wabo n'abagore n'abana, barahaguruka baracika, bigira ahandi baratunga baratunganirwa, bakijijwe no gukundana urumamo. Gukundana urumamo bisobanuye kubana akaramata ariko rwihishwa nk'ibya nyirarureshwa. Ariko uru rukundo rw'urumamo rubanda baruhinduye urudashyitse, uburiganya. Uyu munsi wa none kubona inshuti nyanshuti biragoye, kubona uwo wizera nawe akakwizera, mbese umwe ukuberaho utari, ntibiba byoroshye. Ukabona ari uwo kwizerwa, nubona umuntu ukabona ari uwo kwizerwa, uzamukomeze kandi nawe uzamubere indahemuka. Mwaba muri kumwe cyangwa mutari kumwe, inshuti ntihinduka, ihora ari inshuti. Mbese dushatse twavuga ko ubucuti nyabwo no mu bihe bibi bukomeza. Ndabashishikariza rero gukomeza gukurikirana video zacu dushyira hano kuri Urumamo Rwanda TV, kugira ngo muzabashe kujya musobanukirwa n'indi migani, mujye mumenya inkomoko z'indi migani yose tuzagenda ducisha hano ku Urumamo TV.